Ndagushuje cyane iminsi myinshi mu by'ukuri tumaze igihe tudakora kuri Rugaju Legal Sports bidaturutse ku kudashaka gukora ahubwo mu by'ukuri n'akazi kenshi kandi murabizi twari tumaze iminsi kubankurikira kuri Instagram yanjye turi muri gahunda zo gukora kuri Kigali Universe kandi dufiteyo gahunda nyinshi rero zitandukanye n'ahantu heza haryoshye hameze neza bari muri Kigali muzahagere ni kuri rooftop cyangwa se hejuru kuri chic hadutwaraga umwanya ariko ubu navuze ni Real Madrid Rossi Blancos cyangwa se Casablanca White House La Maison Blanche nkuko bayita ayo yose ni amazina aka yayo avuga ngo ni inzu yera iyi kipe kwitwaye Champions League nibiki twayiganiraho bifashije gutwara Champions League Champions League batwaye badatsinzwe umukino numwe kuva mu matsinda kugera bayitwaye niki yarushije Dortmund batsinze kuri finale nibihe bintu biri mu mateka ya Real Madrid yaba ari mu mateka ya kera bavomagamo bakifashisha batsindiye match ndetse na squad yabo abakinnyi bayifashije bameze bate ese nindi ugiye gutwara Ballon d'Or mu bakinnyi Real Madrid ifite nindi uhabwa amahirwe cyane ibyo byose nibyo tugiye kuganira tugere ku bintu bifatika ndizere ko muza kuryoherwa cyane rero hamwe nanjye Rugaju yo host nkuko bisanzwe reka mere kuri Real Madrid na president ubundi Florentino Perez ni muntu ki uyobora ikipe kugera ubwo ashobora gutwara Champions League zingana kuriya ni umuntu umeze ute ku buryo akora ibintu byananiye abandi ku buryo ashobora kugera Champions League zirindwi ari perezida umwe ni ikintu gitangaje Florentino Perez ni umwenjeniyeri nibyo bintu akora donc arubaka afite kampani yubaka niko kazi ke ni injeniyeri ashitete niko kazi akora akaba ari umugabo wafashe Real Madrid abanza kuyubakira muri politiki yo kugura abagalacticos buriya ibihe bya ba Zidane ba Ronaldo ba Beckham ba Figo niwe wabaguze cyagi mwese murabizi ko muri iyo myaka Real Madrid yari ifite Champions League ya 2001 ya Zidane ariko abandi baguzwe nyuma nta ekipe yageze ku ntego bituma avaho hajya umugabo witwa Calderon nyuma iyo kuyobora Real Madrid ntibigende neza Perez yaragarutse yagarukanye politique nshya iyo politique nifashe Real Madrid ikabigize ekipe y'igitangaza politique bayita Zidane yi pavones Zidane yi pavones bivuze iki Zidane ni Zidane nyine yi cyangwa se Y mu cyesipanyol bivuga e mu gifaransa cyangwa and mu cyongereza Zidane and pavones cyangwa se Zidane na pavones bivuze iki aravuga ngo noneho sinzongera kugura abastarius oya ahubwo hari abasitari basaksidinze nzaguramo bake reka mvuge ko ari ibice bibiri ubwo bagiye guhagararirwa na Zidane noneho na abandi barahagararirwa n'uwitwa Pavones Pavones ni umukinnyi w'umuyesipanyoro muto warerewe muri Academia Real Madrid yitwa La Fabrica akina umupira agera muri ekipe nkuru ya Real Madrid yewe naje kugira kariyeri y'igitangaza ariko n'umwana wari igitangaza mu defenseur muri Academia Real Madrid bemeraga ko azaba inyenyeri aho rero niho Perez avuga ngo ndafata abakinnyi bamwe b'abahanga mbagure nkuko twaguze Zidane baze kudufasha gusaksidinga ariko ndagira n'abana dukura muri Academia Real Madrid ya La Fabrica cyangwa abandi bana turi bugure bataraba abastari tubakoreho akazi iryo jambo La Fabrica ni ugukora nyine ni ugufabrika ni ugukora ikintu ukakibumba nyine ukakirimo ukagishyiraho
ngo iyi telefone yabaye fabriquée na n'uruganda runaka nibo bayikoze. La Fabrica Academia Madrid niko bayita nyine bacuma impano. Reka mbyite reka tugu umuntu ufite impano ariko itari yagera ahantu huzuye, none tuyireme tuyikore tumugeze ku rwego yawo mukinnyi ukina muri equipe ya Real Madrid. Iyi politique ni politique yakoze yatekereje nyuma kubona ku isoko ryo kugura abakinnyi ryari ritangiye guhenda, abakinnyi batangiye guhenda cyane. Icya kabiri, ntabwo Real yari ikipe yonyine ifite amafaranga ku buryo yakwiharira abakinnyi bose beza. Yaribonaga ko Barcelona gutera imbere mu mafaranga muri ibyo bihe, yaribonaga ko ari kuza amakipe ari kugurwa mu Bwongereza nka za Man City, Chelsea yari yamaze kugurwa. Yaribonaga yuko challenge cyangwa se guhatana ku isoko bigiye kugira imbaraga. Aravuga ati kamindure politike reka kugura abastari gusa, ngura abastari bahagarariwe na Zidane, ariko nyine muri politike noneho yo kuzamura abakiri bato. Donc ngura amatara mato nkayakoraho birasobanutse. Umuntu witwa Perez nibwo yaje asanga dosiye ya Cristiano ku meza ayikoraho, agura Kaka, abo bari abastari bafite amaballon d'or, ariko ahita avuga ati hari Ozil ni umwana mutoya. Icyo gihe mvuga bwa mbere agaruka za 2008 ngarure reka ngure Ozil, ngure Kedira, ngure Benzema n'abandi bakinnyi nk'abo bato ariko beza bataraba nka Cristiano ufite Ballon d'Or, bataraba nka Kaka ufite Ballon d'Or. Ububaka ikipe nyuma aravuga ati reka dushyiremo Modric, nyuma bati dushyiremo Bale. Bamwe akaba ari kuri level nyine y'abastari cyane, abandi bari abakinnyi babaye ariko beza. 2014 nyuma y'igihe kinini bategereje Champions League, baherukaga 2001 Real yatwaye Champions League yindi na Florentino Perez. Yatwaye 2001 ariko yongeye gutwara indi 2014 ari perezida wa Real Madrid. Yarafunguye icyo Real Madrid isanzwe ikora era yo gutwara ama Champions League kugira icyo bita total dominance. Uwo ni umwihariko wa mbere wa Florentino Perez, politike y'imigurire ye nicyo kintu cya mbere yazanye muri Madrid. Amaze kubikora bitwaye bigize succès, abuza abakinnyi batwaye Champions League, ubwo yumvikana ajya azamura ba Carvajal, bakabarabuze bakasemera muri za Brazil, bakanza kubatiza muri Porto, bakabagarura gutyo nyine agenda akora kuri ekipe muri ya politique. Twaguze umwana muto muri Brazil nka Casemiro, ntarabwo gukina muri Madrid muri turamutije, ariko Alonso agiye muri Bayern tugaruye Casemiro aje gukina gatandatu. Ba Casemiro bafatiraho sasa akareba akavuga ati Alonso agiye muri Bayern baratuguraniye baduhaye Toni Kroos. Toni Kroos yinjiye mu ekipe, ariko ubwo bakaba baguze James Rodriguez bamuhana nk'umustari yaza ntibikunde, akagenda balansa kumenya ekipe ye. Ariko muri iyo politike Perez akaba yarafite abakinnyi nka ba Marcelo bari baraguzwe muri Brazil ari bato, yageze muri Real Madrid 2006, afite abakinnyi nka ba Ramos baguzwe muri Sevilla 2006 bakiri bato mbere gato y'uko yegura. Bene abo bakinnyi bose babaga bahari bagwa muri ya politike ya Zidane yi Pavones. Yubatse ikipe guhera 2006 yinjiramo Marcelo na Ramos, irazitwara Champions League 2014, irongera inyuramo umwaka umwe izatwara Champions League ya 2015 izazamo Barca, irongera igaruka itwara eshatu zikurikiranye Zidane yatwaye. Politike nziza. Mu gihe Zidane yari arimo aratwara izi Champions League nibwo Real Madrid yari yatangiye gutekereza uburyo Cristiano nagenda bizagenda, uburyo Bale nagenda bizagenda, uburyo Benzema nagenda bizagenda. Bari baramaze gukora isoko ryo muri Brazil, barazanye Vinicius Junior, barazanye Rodrigo Goes, abo bana bahari. Iryo yabikoze abikorewe n'umugabo witwa Carafat. Uyu mugabo ashinzwe kugura Real Madrid abakinnyi batari ibitangaza, batari abastari, ariko akajya kubakura hehe hanze y'umugabo n'u Burayi. Perez aramubwira ati dufite scouting system ikora i Burayi, wowe jya ujya gushakira abakinnyi hanze y'Uburayi by'umwihariko muri Amerika Latine, muri Amerika y'Epfo. Niyo mpamvu n'isoko ryo muri Brazil
cyangwa ryo muri Amerika y'Epfo Real irimetiriza uyu mugabo Karafati niwe wabonye abakinnyi barimo ba Federico Valverde kuri miliyoni 5 gusa. Federico Valverde wahawe nimero 8 Toni Kroos ari kuzajya yambaraga ndaza kubigarukaho. Umva ko politiki ya Real Madrid irasobanutse ibifite abascouti muri Amerika y'Epfo. Uyu Karafati niho yakuye amalisansi ubwo afite n'amakonekisiyo y'abatoza b'abana ku buryo bamubwiye ati hari umwana uri muri Santos badanje, hari umwana uri Fluminense badanje, hari umwana twabonye muri Ligue badanje. Icyo akora ni ukureba akamukurikirana akamureba akamumenya akamugura ataraba umustari cyane ngo abahende, ahubwo Real igakura akazi ko kumugira umustari. Ni nk'uko nyine n'uriya mwana Enrique yamaze kugurwa birafitinga muri politiki ya Zidane yi Pavones. Munyemerere mu cyubahiro cyinshi iyo uri kureba iyi video umunitwa Don Perez Florentino Perez, uyu ni perezida wa mbere ku isi mu mupira w'amaguru ngubu, afite politiki n'izindi kipe ziri kwigana. Nzabigarukaho. Za Liverpool zatangiye gufata iyi modu ya Florentino Perez. Icyo amaze kugikora Perez ibikombe yarabitwaye, ariko hari icya kabiri. Icya kabiri ni cyo bita heritage, umurage. Real Madrid iyo isinyishije umukinnyi, Real Madrid iyo yongera amasezerano n'umukinnyi, ubwo ndavuga umukinnyi mushya cyangwa umukinnyi yagiye kongera amasezerano n'usanzwe muri Real Madrid, bamujyana muri mize ya Real Madrid iteretsemo bya bikombe byose batwaye, by'umwihariko ibiba bigaragara ni ama Champions League. Iyo bafotoye mujya muyabona amafoto abakinnyi ba Real bongera amasezerano cyangwa uwo baguze, ukabona ibikombe bya Champions League inyuma bitonze ku murongo gutya bitondetse. Heritage ni iki? Ni umurage. Umwana w'umukinnyi cyangwa se umusore uje muri Madrid iyo yinjijwe muri mize, ikintu cya mbere abona ni ibyo bikombe, akabikubita amaso bakamusobanurira uko byatwawe. Umenye the identity of this club, umenye identity ya Real Madrid, utumenye umenye abo turi bo. Mwana w'umusore tuguze ahantu haciye perezida w'icyubahiro witwa Santiago Bernabeu yatwaye Champions League 5 za mbere nyuma y'intambara y'isi ya kabiri. 5 zose zakinwe guhera 5-6 yarazitwaye kugera 6-1. Yitirirwa stade yacu, umenye uwo mugabo uwo ari we. Bakamubwira ati Champions League kuva intambara y'isi ya kabiri irangira, Champions League itangira gukinwa, twese dutwaye 5. Ni igikombe cyacu, tugirana amateka nacyo. Umenye ko uri kuza mu nkweto z'abagabo bakoze ibintu bihambaye, ukikangamo. Ako bati sindasoza 6-6 twarayitwaye utiye cyane. Ok, bakakwigiza mu myaka ya za 70 bakakubwira ati Real Madrid yagize abakinnyi b'ibyatwa ku isi barimo bitwa ba Alfredo Di Stefano, barimo abakinnyi bitwa ba Ferenc Puskas. Ferenc Puskas ni umusore wo muri Hongiriya, niwe watsindaga ibitego byiza bitabaho ku buryo igitego cyiza mu bihembo bya FIFA bakita Puskas Award naho byavuye. Bakakubwira ati yakinnye muri Real, batiye bakubwira ati hari umusaza wacu hano umurejande wahatara dutsinda ibitego byinshi nyuma Cristiano Ronaldo, yitwa Alfredo Di Stefano, ifotira aho ukikanga. Bakakwigiza imbere muri za 90 bakakubwira ati Jupp Heynckes w'Umudage yaradutoje dutwara Champions League. Bakakuzana muri za 99 bati Del Bosque yaradutoje dutwara Champions League. Bakakuzana 2-1 bati Del Bosque yaragarutse atwara Champions League. Ugasanga 97, 99, 2-1 imyaka 4 Champions League 6. Kubata abo bantu babaho bate, babayeho iteka ryose. Nuga ngo buri gihe, buri era, buri generasiyo, buri kiragano cy'abantu, kiragano cy'abantu ubundi ku Banyayisiraheli n'imyaka 40 niho abantu bakunze kubifatira nyine kuri icyo kigero cyabo kubera na Bibiliya. Barakubwira ngo buri generasiyo Real yabaga irimo. Real ni ukuvuga ngo niba yari ifite Champions League 6-6
ikagaruka gutwara indi muri za 97 urumva ko yari imyaka 31 ni kizazi ntwa ngo generation yari iriho Real Madrid itwara igikombe abari bato bari bamaze gusaza bongera kurebisha ikindi amaso yabo abari baravutse Real Madrid itwara igikombe icyo gihe bari bamaze kuba abasore babonye Real Madrid itwara ibindi bikombe Real Madrid nuko kubwira ngo ibaho iteka ryose buri era buri generation tuyishyiryayo bakakubaza ngo iyawe kizazi hiki abariho aba bari kuri TikTok aba bari kuri YouTube aba bari kuri Instagram aba ngaba bari kumenya ko Burusiya bari kurwana na Ukraine bafite inkuru uzasiga bazavuga bazabwira abantu wa mwana ubwo baba gutamo bakubwira bati tuve 2001 kuba ati 2014 twaritwaye 2016 na 7 n'umunani twarazitwaye eshatu batejo bunde jo bunde jo bunde nyuma ya covid gatoyi batera Liverpool kimwe bati twaritwaye tete gucya Vinicius Senior imbere za Liverpool yashota kotwa imipira y'imaramo abana n'uyu munsi baba kigurwa ba Jude Bellingham niyo mpamvu bahagira babita baba ama beast there is a beast in them it hari nyamanswa iticurwa muri bo kubera ayo magambo n'ayo mafoto n'ibyo bikombe n'ayo mateka n'ibyo bigwe niyo mpamvu abantu muri Real Madrid mataruma bahita baba bakuru imyaka y'ubwana igahita ishira ibijyanye no gukina utu dukino tudatwara ibikombe bigahita bibasibamamo ibintu byo kugera imbere y'izamugahusho bikayenga uganirizwa n'inteko y'abasaza abacurabwenge bakubwira warize ibi yo Madrid dore ekipe ukinira this is the club ni menya icyo bita heritage umurage ukimenya ukamenya aho uje ukamenya aho ugiye guhagarara ukamenya inkweto ugiye guhagararamo Perez yasigasiye umurage wa Di Stefano watwaye Champions League 5 za mbere yawura usigasiye atwaye zirindwi yavuze ngo turamushimira ubwe aganira na televiziyo nijoro yavuze ngo turamushimira ngo yakoze ibyiza kandi yagombaga kubikora uwo murage that heritage ni ryo jambo ryakoreshejwe niho tukirinze none ubwe mentalite ya Perez ahantu yageze ahantu yari ya Madrid yari agomeye ngo twebwe ubu twatangiye gutekereza cya 16 the next one ntabwo yavuze ngo mu myaka 5 iri imbere yavuze ngo the next we have started thinking about the next one icya 16 igikurikiye iyi Champions League nayo ndakubwira uburyo batangiye kwicura bayitegura ikipe y'umupira w'amaguru si abakinnyi 11 mu kibuga gusa si baro irimo umwuka gusa n'izindi mbaraga bavoma mu bo barimo uzarebana no muri no mu bintu byose bikomeye ku isi hari amagambo runaka akoreshwa agahita atanga neza imbaraga n'igisobanuro cy'icyo abashinze iyo misingi bubakiyeho icyo kintu urugero uzumva kenshi nko mu Rwanda bavuga ngo kurinda ibyagezweho ejo bundi umukuru w'igihugu nibwo yabiduhaye none aravuga ati kugira ngo iki gihugu kibohorwe habayeho ko abantu bitanga bagera n'abo batanga ubuzima bwabo ati ibyo rero byandikishijwe amaraso y'abana b'abanyarwanda ntimuzarangare ngo bisibwe na wino na bike mugomba kubirinda that mentality iyo ngiyo niyo ihita ijya mu bagomba nyine kurinda igihugu iyo mentalite ugahita uyigira ewa ukavuga ati ngomba kurinda igihugu cyanjye ngomba kurinda ibyagezweho ni ukuvuga ngo ugomba kugira iyo esprit iyo spirit ikakubamo si ibyo gusa za Amerika zigira ibigo byitwa za Heritage Foundation ni ibigo biba bikomeye rutura b'abasaza navuga ngo baritayarinze muri politiki ya Amerika wibaza ngo batagiye muri sena bajya he usanga baragiye gukora muri Heritage Foundation ni abasaza baba ari bakuru inararibonye bacura politiki Amerika igiye kugenderaho mu myaka iri imbere baba barabonye ibintu byose barabonye intambara ziba barabonye haba ibyorezo barabonye haba imyuzure barabonye miyaga myinshi senya ibintu
barabonye barabonye ibyumba barashitse ubwoba babasaza b'injijuke nubwo bari muri Heritage Foundation bari kumwe n'abana b'abajene batoya bafite ubwenge b'injijuke bakorera utuntu tw'uturaporo n'utudokima tw'ibyo batekereza abasaza bakabakubita amayide bati mwabana politike tujye kugenderaho niyi ugasanga icyo kintu cyatekerejwe ni nacyo baplika nyine ku isi ari ujya ngo ngo Amerika ngo burya ngo ni system yobora what is system ni icyo kintu ni heritage ni umurage haba hari abacurabwenge baha abantu icyo bashaka abantu bakazakirinda bagahererekanya bakagihererekanya generation ikagifata ikagihindi ikagifata ikagihindi ikagifata ikagihindi icyo kintu rero ni imitekerereze iri ku rwego rwo hejuru igenda ikaremamo abantu abagabo ku buryo imikino ya Real Madrid bayerukaga gutsindwa muri za 18 ku Champions League yani Champions League nk'ubu Real Madrid ziheruka gukinwa nk'icumi niba nibuka neza 1997, 2001, 2014 kongera eshatu zikurikiranya kongeraho izi zindi ebyiri donc 9 ziheruka barazitwaye kandi mubwira 9 ziheruka ni uguturuka 1997 ubwo ibirikarindwi yari aciyemo imyaka 10 2017, 2027 azabahuzuye 30 hari igihe baba bateretsemo indi bakaba bafite nka Champions League 10 mu myaka 30 icyo nicyo bita heritage umurage uvuga ngo tugomba kugira era tukayidomina ibyo nibyo byakozwe nande mbere na Santiago Bernabeu nicyo Perez arinda icya gatatu mva kuri Perez hari politique hakaba heritage hakaza na his way of working Florentino Perez muri Real Madrid mu myaka mikeya ishize yarabwiye ati ndananiwe ndarushye ndakuze mu Champions League eshatu zikurikiranya nimwishakemo umuntu ufite amikoro asimbure mu socios mu ekipa yiyobora donc dutangire gutegura abandi bayobozi bato bashya beza abasocios barambwiye ngo oya ntibikunda ntibishoboka ntugenda kuki ubona bagumye bamurinda ngo agumemo Florentino Perez ni perezida uzi ikintu kimwe kurusha ibindi he understands what we call to manipulate the market Florentino Perez n'umujeni mu kintu kijyanye no kumenya isoko no kugenda uko rigenda kwica abantu mu mutwe kukubwira amagambo ugacana nk'iki reka manze mbabwire ukuntu akora smart moves mu kubona abakinnyi umuretwa Zinedine Zidane aza muri Real Madrid ngo bahuriye ahantu mu birori hari abakinnyi n'umukinnyi wa Juve sinagenda ngo nicare ku meza amwe nawe kamera zaba zindeba nisohoka n'ubundi aba kameramani barankurikira bari abantu b'amavideo ndakora iki yahamagaye umuseriveri ngo yandika agapapuro gatoya kavugaga amagambo yoroheje cyane ese wakwemera gukinira Real Madrid ashyiraho akabazo agamuseriveri ati genda ukamere Zidane niba Perez yicaye kuri table ya gatanu Zidane yicaye kuri 15 umuseriveri yafashe agapapuro ntawari uzi aho yari agiye no kuri table ya Zidane arakamuha perezida Real Madrid ukamaye Perez Zidane agafungura arasoma Zidane arasubiza mu gihe Real Madrid yatanga ibyo Juve ikeneye nayikinira acumva iryo jambo gusa yakomanze muri Juventus Juve irabonye miliyoni 75 iri was a world record nta mukinnyi wari wabishyura amafaranga Perez kubera ukuntu yabonaga ubushobozi buri muri Zidane yese yishyura amafaranga ariko amafaranga Zidane yahise atanga mu Champions League yari azanye umukinnyi wamuhaye market y'Abafaransa ubu Zidane gukina muri ikipe ya Real Madrid muri icyo gihe
byabereye ikitegererezo abana b'abafaransa harimo ni inyamaswa igiye kuza yindi yacuzwe nayo kugira ngo uzaze kumara abadakunda Real Madrid nuko ngo yavuze inyamaswa simba mwambuye ubumwe nuko uvuga ngo he's a beast umuntu yigiramo nyine ibintu bimukoreramo cyakintu nyine kimuzamukemo iyo spirit Kylian Mbappe kuburyo ari umwana ntuza ye kuga profile kare yarafungiye kuri Facebook yaranditse ngo Kylian Mbappe ngo lataka de Real Madrid akiri umwana Mbappe yakundaga Real Madrid kubeshya Zidane idore w'abafaransa benshi Mbappe by'umwihariko birumvikana yakinyamo muri Real Madrid undi Mbappe yakundaga cyane yanabonye kuko Zidane we yakinye Mbappe ari umwana nguwo ni Cristiano Ronaldo nawe yakinyamo kuri Mbappe ni reve ni inzozi gukina Real Madrid bivuga ngo Perez biriya iriya politike yo kugura kuriya yagiye ifata abakinnyi beza bose bakomeye ku isi bari bahagarariye navuga ngo ibihugu bikomeye usanga abana bose beza mu mupira batekereza kuri bagenzi babo yatekereza kuzana Vinicius aramubwira ngo ninjye wazanye Ronaldo ye fenomeno ni mwene wa iyo ashatse Bellingham aramubwira ati hano Beckham yarabaye peti Beckham yanamufasha no muri iyo move iyo akeneye mu Portugal Figo yarahabaye iyo akeneye mu Espanyol Raul yarahabaye iyo akeneye umuntu wo muri Amerika Latine Di Stefano yarahabaye iyo akeneye umuntu wo muri ya bihugu bya za Hongiriya na za hehe zino za Serbia n'ibiki Ferenc Puskas yarahabaye ni umugabo uzi gukora moves zirenze ku isoko akwereka ibirenge bya bene wanyu byanyuze aho hantu ngwino muri bene wanyu Perez ikintu kintu kigaragaza ko azi kumanipira isoko ari umuhanga mu biganiro na negotiation ni umugabo uzi gucuruza abakinnyi kuri iki kintu cyitwa image right arakubwira ngo uzatwara mirongo inere atwara 60% ku ijana image right ubu buri umustari abandi arijya guhereza atarana agatwara 70% Perez understand inzi soko abandi bakirangaye no mpamvu atunze abakinnyi b'abastari bose kera akamenya ngo umukinnyi sa amafaranga abafana binjiriyeho ku kibuga gusa sina jezi baguze shobora gufata abakinnyi nkabajyana muri tour nkabajyana mu Buyapani igihugu gifite abaturage afite amikoro nkabajyana muri Amerika tugategurira match muri Amerika kuri ziriya stade zaho nini cyane abafana bakaza bakuzura bityo amafaranga menshi tukagurisha imyenda ya Real Madrid tukavugana n'amakampani yaho kubera uburyo tuje aho ngaho kuhakorera camp tukabaho ducuruje amafaranga kandi tunagize ikintu cyo guhita twagura amasoko muri ibyo bice bakagenda batumenye yamenye ko abafana atari abespanyoro gusa yiga gukwiza Real Madrid isi yose niyo mpamvu Real itagibura mu bintu bitatu bikomeye ibyo ari byose byaba mu mafaranga byaba mu bafana byaba mu bikombe aho igiye kure iba ari kabiri cyangwa ari iya mbere iyo byakabije ishobora kuba iya gatatu ntigirenga kuri podium muri mu bintu bikomeye mu mupira uzambwiye ikintu itazamo muri ekipe eshatu za mbere burayi bya bindi wavuga ngo ni ibintu binini binini Perez ibyo bintu arabizi pe nono Perez ni n'umuntu uri ku rwego rwo kwicarana na Mbappe na famiye ye akabwira ngo look nibyo hari ikintu cyabaye muri bibiliya umugabo witwa Paulo na nako Petero na Yohana bagiye ku rusengero bahasanga umuntu wari ufite wari waramugaye ingingo yaramenyere ko abantu bamuhereza ifeza n'izahabu baramwitegereza baramubwira ngo twebwe ifeza n'izahabu ntabyo dufite reka tubyite ko ari amafaranga muri iki gihe bamwite twe nta mafaranga dufite yo kuguha batari ko icyo dufite nicyo tuguha mu izina rya Yesu haguruka ugende umuntu ahita akira n'ingingo zihita zikira ahita ahaguruka atajya gushima Imana mu rusengero Perez nta gisubizo kukubwira ngo ifeza n'izahabu bya Paris Saint-Germain akanyenyeri kayo ibyo muri Qatar baguha abantu njye ntabyo mfite Mbappe ku meza biganira akaba ati none urambiki akamubwira ngo mu izina rya Real Madrid n'umurage wacu Champions League nayiguha Ballon d'Or nayiguha izina rinini nariguha
n'izina ryawe naritumbagize uturabeshye agakuba ati Beckham namuzanye ari muri Manu yacuje miliyoni 8 umwaka umwe mbere ukoza muri Madrid aje muri Madrid yacuje miliyoni 24 shobora guhita ngukubira gatatu amafaranga wacuruzaga tukagabana ukabona nayo warurengeje kubona muri Paris Saint-Germain kuri Madrid akakubaza ngo Paris Saint-Germain harya ifite abafana bangana gute ku isi ureba ku Instagram ukabona ni bakeye ora kuri Twitter ukabona ni bakeye ureba baza Parc des Princes ukabona ni bakeye wajya muri Afrika mu byaro kubaza ugasanga Paris Saint-Germain benshi bayikunda akubaza ati basa Real Madrid ugasanga ni inyamaswa bro ukavuga uti icyo ngicyo kiratumanza ibyo bita for free a free agent nubwo bafite amakomisiyo bazishyura signing on fee n'ibindi ariko bikava ngo nisoza muri Paris Saint-Germain president reka nange nze azi kuganiriza ashingiye ku cyo Real Madrid aricyo ukumva uranyuzwe ukaza agira technique ajya akoresha siritu muri Amerika Latine ajyaza akabona famiye yanyu irakenye akabwira karafata ati wabonye umwana w'umuhangaye wabonye azu umupira cyane akavuga ati wabo bakora iki ati wabo bacuruza restaurant tinaga famiye nyine kare muri service z'ibintu byo gucuruza restaurant okay bacuruza restaurant yego tako bacuruza nka ka restaurant karimo intebe nka 30 akabwira karafata ati fata miliyoni 2 z'amayero zimanuriye avunje mu Brazil genda wakorera restaurant nziza mu mujyi ahandi bitaga kwa mama Kibwa uyibahindure restaurant uhite wenda Kigali Universe top restaurant ubakorera ibintu top class bacamenyikirwe ubice mu mutwe ubakubitebyire ukicecekera akicecekera iyo sezo akakubwira ati uyu mwana turi kumumonitoringa turi kumukurikirana twaramukunze akabikora mu kwa mbere mu kwa gatandatu akazi ati kipe yanyu twararangizanyije kera ahubwo wowe wajya muri Real Madrid wabura umwana ngo ngiye ngo nakuze mfana Barca nyoko akaguhindukira na bati wa mwana wuje usa uri umusazi iyi kipe y'ababyeyi abantu baduha amafaranga tugashinga resitora ejo bundi baduha miliyoni 2 z'amayero kwa mwana wagira ati ibintu by'amafuti ubwo uri mu make cyangwa cyakijyuje wahindukira kuri nyoko kuri ataha bati nibagirwa ajya kuri sote ido kwenge bucyana akubwishye agira ubwenge agira amastrategi bavuga ko uri umugabo ngo ukora ibyo bintu ikipe ikajya kukugura waramaze gusanga famiye yose yarayikunze niyo mpamvu wajya kugushimisha usana na famiye yawe niyo mpamvu muzabona ababyeyi b'abana benshi muri Real Madrid harimo na nyina wa Cristiano iyo bari gusinyisha abana babo muri Real Madrid bararira ababyeyi babo muzajya muri stade majorite bararira Real Madrid itiba a life changing club igakindura ubuzima bwa famiye wa complete ibyo ni no Perez yikoreraho bitasakuza cyane muri media ariko ni projet yikoreraho agerageza gu crea bond yarangiza ukaza uri nka Rodrigo Goje wahagera umwana w'umunya Brazil urakitinya akubwira ati humura Casemiro uri mwene wanjye ari hano uyu mugabo nagufashe ababyeyi ba Rodrigo baratu umwana wacu aracyari muto Casemiro aza kubareba Perez yamwe ati ngwino ureba ababyeyi hano hari bene wanyu baje hano bazanye umwana amwati menyero n'umwana Casemiro aramumenya Casemiro agiye amumusigira Modric yaramaze gukura buriya ngo amwita papa Rodrigo yita Modric papa nuko muri Real babaho Perez yaje aravuga ati abakinnyi bacu ni famiye babubahana ni nk'umuryango uko niko Perez ya settings ibintu ndaza kumugara ko imbere gatoya nguko uko club iyoborwa kayo n'umugabo uri serie akubaka character akubaka identity akubaka umurongo club akayiha uburemere mu bintu byose de Don Perez uyu ni president pe nyigwa kabiri ni Carlo Ancelotti simutinda Carlo Ancelotti abamutoza mu gihe Champions League nyinshi eshanu namwigiye ikintu kivuga ngo inzira igera ku ntsinzi inyuramo gutsindwa bikabije ibirimo gutsindwa gukabije uyu mugabo yirukanwa muri Parma yirukanwa muri Juve yirukanwa muri AC Milan yirukanwa muri Chelsea yirukanwa muri Real Madrid barongera baramugarura yari yirukanwa pe yirukanwa muri za Bayern yari yirukanwa bihagije
ariko Perez yararebye aravuga ati mfite groupe irimo abakinnyi benshi bato ndi kuzana abakinnyi benshi n'abantu abo bantu bakeneye umuntu ubaha affection gusa bafite impano n'abahanga bakeneye umuntu ubaha affection ni nayo mpamvu kare abantu bati yagumye muri Real Madrid yagumye kubera imiterere ye subaho abatoza ibintu bihambaye kare abantu bati kuko nureba Real imikino iba yakinnye baranayidomina sometimes za City zayidominye igasufra ariko adefinisha umupira mu buryo bubiri. Ancelotti akubwira ati filozofi yanjye iroroshye. Njye nta filozofi ngira. Ngo he's a man with no philosophy. Nta filozofi iyobora imitoreze. Arakubwira ati umupira ni ibice bibiri. Ni ukwataka no kudefanda. Ngo yavuga ngo nimujya kwataka mugire creativity. Mukoreshe ubwenge. Muhuze. Nimujya kudefanda mwiyorganize murinde kipe kutwinjiriza bahungu banje ndabakunda ngaho nimugende mutsinde kipe nta magambo menshi nta story nyinshi abahungu bakajyaho bakagukubita bagukubitira iki iyo bamurebye kuri touchline kare bancho batabarwe kinyashikarete yiturije bakubita Real Madrid poto cyakijisho cye ukabona rebye Arca akareba nka kurto ukabona bya nka defenseur arca ni cyari kijisho ariko atuje ntusha kubona kare banje rutagira ngo wewe ngibyo ngo ni ibishingwe nika abatuje abahungu iyo bamurebye baravuga ati muzehe tutamuteza ibibazo muzehe aba yatuje ntaba yadututse abatubaniye neza muzehe katumwitangire pe abakinnyi bakina bamupfira bari gupfira iriya rogo ya Madrid niyo mpamvu ubona vino akunda kugira atya akayisoma akanagira atya ati naha Madrid ntabwo wakora ariko bapfira Ancelotti ni umutoza ufite personalite ifashe Real Madrid muri iki gihe wabireba ukagaruka no ku buryo na wateye ntabwo ajya akamizi atwa champions league impamvu inyota ihahora akongera akabafera ejo bundi Toni Kroos niwe wavuze ngo twatsindaga match muri La Liga iyi La Liga batwaye ngo akaza akababwira ngo noneho ngo ntureba ko mutsinze Barca ngo ubu ngubu tumeze neza ngo mwongere Atletico Madrid twaba tugiye mwamara kuyitsinda ngo akaza nibaje ngo ako mwayibonye ko kuri table ngo turusha Barca 6 ngo mwayibonye ko yanganyije n'injuru ngo siko twebwe nituramuka twitsindira ya Sociedad ngo dushatire 8 ati njye ndi mwebwe atanahita mbirangiza pe ati nshyizemo 8 ati ntabwo nazatakaza match 3 pe akabimukorera babimukorera akababwira ati mwabonye yuko twinjiye mu kimwe cya kare cya Champions League ati uziko dukubise zino match ebyiri mbere yuko dusa n'ikimwe cya kane ati twaba tumaze kugera kuri juru n'ibindi ya 30 ati uziko Barca twaba twayicitse ati njye ndi mwe nazi kwita izi match ebyiri ati ngakina Champions League no kawuti ndafite ubwoba bakazikubita bagakubita Champions League akabwira ati ati dore match rero retour ya Barcelona ati nirangiza ibintu ati nimuyirase ati turacyushye nyuma amanota 9 ati mukire n'imbaraga baramukunda niyo mpamvu afata n'ibisiga bakifotozanye nawe baramukunda pe arakunditse ibaza umuntu ziratani mu ziratani bwe akubwira ngo uyu mugabo yitwa Carlo Ancelotti mufata nk'umubyeyi wanjye Zlatani ni bad boy ku rwego rwo kuko niyavuga ku babyeyi be wumva biteye nk'isoni nta kintu atinya nta kintu yuwa Zlatani arakubwira ngo ndi umwana ngo narwanaga n'abandi bana ngo mama ngo akazajya mbwira ngo wibica ngo ntiyambaye ngo yahangayikiraga abo bana ndi gukubita arakubwira ngo papa wanjye ngo bya bindi by'ijoro ngo umwana agira ubwoba mu ijoro ngo akababwira umubyeyi ngo murate ngo papa arambira ngo waje ukantaza ukeneye Zlatani papa we akeneye Zlatani kandi Zlatani n'umwana Zlatani ari kurwana nyine ari gusenga ati Zlatani utica abana babandi ntaganekijwe na Zlatani Zlatani we ntacyo yaba we nta kibazo afite abo bana nibo bari mu mage bari mu kangarate ariko yageze ku muntu witwa Kranjo Zlatani ati uyu ni umubyeyi wanjye nta komenti nta burake nta bya bindi ngo yamutoje muri Paris Saint-Germain yaramukunze amwimariramo pe
Carlo Ancelotti, bwa mbere Real Madrid imwirukana ba Cristiano ba B, abantu bose baranditse baravuga ati ibintu Perez ukoze none usimbize. Ariko arazanye Zidane nawe. Akora ibintu birenze. Ba Vini niba bashoboraga kuja Ronaldo na Ben na Benzema kujara ba Vini na Feltoto. Uyu mugabo igikundiro ni ikintu gituma bakinnyi biteguye kumupfira Carlo Ancelotti bakinnyi baramukunda pe azi kubaganiriza. Umwetwa Frank Ribery yagizwe umusimbuza muri Bayern ndabyibuka. Nona amusimbuje umukinnyi kwa kundi azahisira arangaravuga ye iyi minota wowe nkuyemo gute match kirimbisi ni gute unkuremo coach gute wowe wankuramo wabikora ute. Ukuntu umukinnyi asa yarakaye yamugezeho Perez aramuhobera nako Carlo Ancelotti aramuhobera hobera Ribery ahita amufata gutya kwafata umuntu ku matama abiri ahita amusoma muganga Ribery ahita yiseka ahita agenda yicara atuje uzi ikintu abakoze ntabwo umuterana amagambo ntimuserera akuza n'icyo bita affection parentale urukundo rw'umubyeyi arango uri kuzumutonganya akaguhobera akanagusoma akagukubita agashyi mu mugongo ati gera wicare umuhungu wanjye ntuhangayike ndagukunda uri umuhungu wanjye abakinnyi baramukunda pe rero yari amahitamo akomeye ku buryo abwiraga abakinnyi ba Real Madrid ngo abantu umva amagambo abwiraga ati muri team talk yabwiraga ngo abantu hanza ibyo numva iyo ngenda mu mihanda ngo aravuga ngo nimwatwa Champions League mudafite Benzema n'aba Christian ati burya ngo yakipe Perez yubatse guhera 2006 ya Ramos na ba Marcelo nyuma kongeramo ba Ronaldo akongeramo na ba Benzema ati niki bahetse ati mwibuka Champions League duheruka twari dufite Benzema atari ko muzakomeza kugendera kuri bari abantu ati mwe new generation nta kintu mwakora yabwiraga ikintu kimwe ngo mugire attitude inyifata ikwiye muri match icyo gusa icyakabiri yarabwiraga ngo mwitegure kuza kugira sacrifice mwita ibitambo mwitambe mutange ibyanyu ku buryo nko muri no match ya nijoro Jude Bellingham ibaza ko ya pressingaga agakina hagati ya Emre Can n'umukinnyi witwa Mathieu Mars umutima wa defense ruko ngo hagati yabo kugira ngo adakora connection Jude yakinaga hagati yabo ari numero 10 kugira ngo ace connection yabo aga pressinga bro aho kugira ngo yataka satira shake ibitego nk'abandi nawo star w'ijo akamwe ati fasha ekipe mu buryo bwo kudefanda dore twavunikishije Tchouameni hagati yacu haroroshye wituma akora build up neza Emero Kase watake umwana akabyemera abakinnyi baramukunda si kubaganiriza uyu mugabo rero nyuma yo kubikora akabaganiriza neza igice cya mbere urugamo cyarangiye mu gice cya kabiri ngo amagambo make ati bakabije kubasuzugura bihariye umupira namwe mugende mufate umupira mu kinyi kandi mushaka ibitego mwe mutsinde ati deja bamaze kwishidikanya bahushije ibitego byinshi ati nimugende mwebwe mwihariye umupira kandi munatsinde wibaze ko Real Madrid bari gutsinda igitego cya mbere kuri corner uriya mupira Carvalho yateye umutwe baramaze gushinga ibindi bitego bibiri bya corner by'umutwe kandi zose zitewe kimwe Toni Kroos akajyana agatera corner ruguru akayitera kuri premier ipoto bavuga ngo niba ateye umupira ari ruguru akawutera ku ipoto ribanza kugira ngo ahite bakina umutwe ntawutere ku ipoto ry'epfo ngo ari ruguru ngo atere baro ku ipoto y'epfo agahita atera ku ipoto ryegereye aho hantu aho aterera kona bagatera umutwe bawuteka baratera hejuru Rudiger Ahoucha ku wa gatatu kiba kigiyemo kikijyamo ntiyaserebuye ngo asare yatuje barakina Dortmund iva inyuma Jude Bellingham muri kwa gupressing akana kitwa Matsen gasubiza umupira inyuma nabi kuko bari bakugarije ahita akarawufunga ahita upasande umustari w'ijo Vinicius Junior ndaje mbigeho Vina itarangiza fera kirimo cya kabiri Real iratoje Real itozwa n'abasaza injijuke nakubwira batweze Champions League usibye Zidane abandi niba ya Perkins wera niba bari bashaje cyane muri iyo myaka nk'uko nshaje batashaje ariko nabo bari bakuru niba Vicente del Bosque wanda twa Mondial na Espagne bantu basaza na bantu rya ari bifite iyo imaze kubona ko yagize ikipe ikomeye itiza n'umutozo ukwiye gukora kuri iyo poche
agahita yigeza ku musaruro. Ngiyo Real Madrid nguwo Carlo Ancelotti ndamurenze. Toni Kroos simutinda yatanze assist mu ijoro ku gitego cya mbere cya Carvajal, muribuka n'ibyo yatanze kuri Man City heza Vini niba nibutse neza ubwo nkubwanye uri konserva neza. Real Madrid itakaje umukinnyi utabaho Toni Kroos. Tonu bundi yahaguma babaraga ko azamara indi myaka ibiri akazava afite imyaka 36. Bavuga ngo turakongera uno mwaka tuzakongera indi rumwe. Ariko we yabivuze kera ngo ntazigera akina muri MLS, muri Champions ya Amerika cyangwa Saudi Arabia cyangwa China. Yavuze ati ndashaka kuzahita arenga nkiza umupira. Reka basetse situation ya Toni Kroos. Toni ubundi anavuka mu Budage, hava abakinnyi bake cyane. Ubudage nyine nibyo bita ama etat federal, ni leta zose zifite ubwigenge bw'igice, buri leta buri leta noneho zikagera zikora igihugu kimwe nyine bagahora kuri central government bose. Bamubonye ku ishuri ari umukinnyi wenyine w'umuhanga ku ishuri yigagaho umwana muri primaire, bamukurayo bamujyana muri academy akina umupira ku myaka 20. Yatsinze ibitego bibiri, batsinda Brazil 7 mu gikombe cy'isi. Mario Gomez atsinda igitego kuri finale, batsinda Argentine batwara mondial. Ku myaka 24 yifite Godio Zadidas ahora akinisha niyo zashaje zikaba imbonde. Aragenda akabwira ati mu nkorere ya version ya wa mwaka wa kera mu wari w'umuntu umudage agira amahame neza akinisha ntajya ajya ngo haze ngo za Mercosho ngo Marquesha ngo Godio usa neza wapi Godio za kera zikomeye nziza nizabayiyambariye. Icyo gihe bava muri match y'igikombe cy'isi baraserebuye mu kibuga bajya muri dressing room, abakinnyi b'Abadage bafata inzoga baranywa muzi ko akunda bia, bari muri celebration. Toni Kroos yifatiye Godioze sare zanduye ngo yigera muri dushe yifatira kangwe atangira kuzihanagura. Abandi bari guserebura bari kumenana n'inzoga bari kuririmba bari kubyina bati Toni Kroos agiye, bati nyamara tumubonye hano hirya muri dushe, bati ni muri ibi mukanyarwanda bagezeho basanga yifite akambo akanagura Godio. Toni Kroos bite tisa ko turi guserebuka buraza. None twavuye mu Budage tujye tuje muri Brazil gukora iki? Si uko twari igikombe kwe yego, n'isi ntitwagi twari yego, none se n'ibiki bindi? Ntimutuze nyine byabaye byarangiye. Baravuga ngo afite imitsi ngo y'ibyuma, niko bagereranya ngo afite imitsi y'ibyuma ngo ntiyatembamo amaraso ngo wagira ngo atembamo wajya ngo n'ibyuma nyine nta kintu gitembamo nta kintu atinya nta kintu aba yumva kuko nyine amaraso ye gutembereyemo nibwo n'ikintu kikanga nibashiwa cyangwa gakonje ukagira ubwoba cyangwa ibintu nk'ibyo ngo amaraso ye yashyushye ngo yakonje ngo uko akonje ahura ameze kimwe ngo yemere nk'icyuma niko babigereranya. Toni ni wa mukinnyi uhora ari preza, muzarebe rero yatangiye kwataka ihita ifata Rudiger akajya iruhande rumwe nacakagira urundi Toni akabajyamo hagati muri defense baro Rudiger ifata akayimuha cyangwa naca ifata akayimuha cyangwa Kurtwa ifata akayimuha akayitanga pasi ya mbere imbere, iyo akiyitanga ahita aburira akavuga ati ndahari yisubize ndayigupashe batayikwaka yisubize ukayimuha akayiha undi. Nepo niwe ubyita ngo ni imari akanobagiza imari akayihirika imbere koko ekipe igakina ifite umukinnyi wo muri deri muri media. Toni Kroos araduhemukiye arahemutse pe agiye ukibona gifite ibintu byo gutanga byinshi agiye gukina rero iwabo mu Budage ntihazasubiza umupira. Perez yaringinze Ancelotti hafi kuri arabia ati nafashe icyemezo njye ngomba gusoza, ashoje muri Madrid afite Champions League. Toni Kroos ajya kuva muri German muri Bayern, perezida wa Bayern we ngo ntiyabishakaga uwitwa Yuri Honest yarabati ntabwo ari ngombwa tumugurisha, ariko Guardiola yari araje afite abakinnyi twa Martinez afite abakinnyi twa Thiago Alcantara arabati nshaka Alonso, bamwe ati tuta mediateri benshi niba ushaka Alonso urareka umwe mu bo dufite bari banaguze Mario Götze, arabwira ati umva mbabwire ati nimurekure umuntu witwa Toni Kroos. Umuntu witwa Karl-Heinz Rummenigge CEO wa Bayern akubwira ngo ikintu cyambabaje
nuko nemeye kurekura Toni Kroos nkumva igitekerezo cya Pep ngo tumugurane na Alonso ati ndabireta kubona perezida wanjye ntiyabyumvaga excusez mumbabarire abanyarwanda navuga ngo sinzi umvuze noneho aravuga ngo nagiye kubyumvisha biriho nese atabyumva muga ngo reka turi kumutoza akora icyo yifuza tumuha umukinnyi yifuza ngo turi kwa zahabu y'Ubudage Toni Kroos ajya gukina hanze muziko bane kundi abakinnyi b'Abadage ageze muri Madrid ibyakurikiye ni amateka Champions League eshanu barazitwaye That's Toni Kroos. After Nindi, muri Bayern. Ubwo ni esheshatu. Akagira n'igikombe cy'isi. Shanti pe batwaye ibintu pe. Ikintu asigaje gutwara gikomeye ni Euro. Ibintu byose azaba yarabitwaye. Abafaransa nabo bavuga ngo il a gagné tout sauf rien. Naho ngo natwara Euro azaba atwaye byose keretse ikitabaho. Mu buryo bw'ibikombe. Abantu bavuga ngo Toni akwiye guhabwa indabyo ze ngo yakaje kuri podium ya Ballon d'Or. Nawe ni kubyemera cyangwa Toni Kroos wenda bamushyize hejuru cyane icyo ni uko giteye Toni yahise afata nimero ye 8 muri uyu mugoroba Real Madrid guserebura igikombe afatiye mikoro aravuga ngo iyi nimero nambaraga nishimiye kwisigira uyu muhungu ibaze ngo ni uwuhe bamwita Federico Valverde Federico Valverde agiye guhita afata nimero 8 yambara 15 yambaraga irabitegereje umukinnyi uzayambara Fede kugira ngo wumve ko akomeye bamwita a hybrid winger ni umukinnyi ngo ni hybrid ni nk'izi modoka zinywa esansi zigakoresha n'amashanyarazi ni hybrid ashobora ngo gukina ku ruhande ariko asa n'uri gukina muri media ngo undi mukinnyi profile yabaye yemeze gutyo ngo n'umwe mu mateka ngo yitwa Karan Seedorf ngo nta wundi mukinnyi urabaho ngo uretse Karan Seedorf uriya umwirabura wakinnye mu Burundi ngo n'uyu mukinnyi witwa Fede Valverde umuntu abantu bifitemo iryo zina gusa ngo bemerewe kwitwa mu mupira hybrid wing uramenye utangira umuntu witwa uba hari umuntu ugiye kuvuga ngo ngo kutavuze mu Eric V ngo kutavuze Sengongo ngo muhaji mbabarire udakora amakosa turi i Burayi mu byihore ibyo bintu hybrid winger ni ubu ngubu abakinira ku ruhande ariko agakamo hagati none amashuti Toni ntiyamukundira Toni Kroos ngo akunda ukuntu ngo uriya mwana nanjye ndabikunda cyokora yajya gukubita umupira ashinga ikirenge kuguru kumwe niba ajya gukubita ishinga ashinga ikirenge cy'imoso akagishinga ku gishinga none ukugura akagusiga inyuma ku indyo bari kavari yiza donc ikirenge kimwe kirashinze nk'uko washinga amano gutya ukayashinga bari kaza gutya ukundi kugura wagushyize mu kirere ugahita ukubita gutya nk'uko biturushye muhana kubiturushya ariko kubiteye nyine hano inyuma nk'uko wakubita umuntu urushye buri ikirenge aragishinga agahagarara gutya bari kaza agahita akubitisha ukuri kuko ngo pop ubundi akajya n'ukuntu azi kuyikeka rero ayikekeye mu nkondo yayo bya bishuti bye ujya ubona gikubita gutya gikubiteye nka hano asa nanone n'ugize ikirenge gutya akagikubita urabona inkondo ya baro hariya nyine bashyiramo umwuka kumwira ku butaka inkondo ibiri hasi ayikubitiramo hasi ayubura cya murabizi ibishuti bye sinabivuga iwana kayicika akayisunikira mu nshundura imari ikagenda wa mugani wa nepo nepo yavumbuye ijambo ryiza imari ni byo zina rya kiswe umupira rero niwe ugiye kwambara nimero 8 Vinicius Junior Vini c'est quelqu'un nous muntu Real Madrid ifite umukandida wa Ballon d'Or muri yo niwe mukandida icyo mucyumve neza muri Real Madrid Jude Bellingham kuri bo yayitwara ariko c'est pas un candidat kuri bo Toni Kroos yatwara Ballon d'Or ariko kuri bo c'est pas un candidat kuri Real Madrid umukandida uhari bari gupusa ni Vinicius Junior ni kuri Real Madrid baho Real irakubwira ngo mutangira sezo mugakina imibare yanyu ikagena umuntu bagomba guhereza flag ya Real Madrid this time nkuko bakoreraga Ronaldo Robbing akazitwara ariko umunsi Ronaldo yasohotse muri Real Madrid yatwa Champions League akajya muri Juve Ballon d'Or atwanze bahise bayihereza Modric
baradusobanurira ngo Modric ngo Croatia ngo yageze kuri finale y'ikisi ngwe ngo Modric ngo nayo yari ari muri iyo kipe ngo atwaye Champions League ngo bose murumva atayemerita tukibaza harya Schneider nta finale y'igikombe cy'isi yagezeho harya Inter ntiyari yatwaye Champions League nese ko batayimuhaye bakahereza Messi turabati turabavumbuye iyi Ballon d'Or yanyu ni Robin bari baje Perez aba ati Vini urabona ari umukandida wa Ballon d'Or aravuga ngo abakinnyi bose ni abakandida kuri Ballon d'Or ngo ariko Vini yagize umwaka udasanzwe Ancelotti yabaye Kriya baramaje mu mukinnyi wa mbere ku isi ni ndaravuga ngo ni Vinicius Junior Toni Kroos yabaye Kriya aravuga ati Vini ni umukinnyi mwiza wa saison umugabo witwa Jude Bellingham babimubajije aravuga ati njyewe sindi focused ku cyitwa individual trophies ati ikindi arishinga si ibikombe natwara ku giti cyane ngo ibindeba ngo ni ibikombe bya ekipe baramubaza ngo mu bakinnyi mukinana ninde mukinnyi wanagize umwaka udasanzwe ni Vinicius match inarangiye bamuserebriyo bamunaze mu kirere Vini niba mwayibonye bakagenda bamunaga hejuru bamusimbiza nyine bamukumwaterera umukinnyi niba mwayibonye Jay-Z yaranahari buriya Vini aba muri agence ireberera abakinnyi yitwa andyamu ni Rock Nation ya Jay-Z niba nibutse neza Vini bivuze ko ari uzayitwara kuko nka Jude ashaka kugenda agatwara Euro Vini atitwaye neza muri Copa America ushaka kubona Toni Kroos atwaye Euro Vini atitwaye neza muri Copa America amanota akazamuka atari uko bivuye kuri Real Madrid ahubwo bivuye mu makipe y'ibihugu ukabona Ballon d'Or nayitwaye cyangwa se n'undi mukinnyi wo mu ikipe itari Real akayitwara ariko igihari Real y'igitekerezo ifite abakapiteni ba Real Madrid batora bo bagomba gutora umuntu umuntu witwa David Alaba ni kapiteni wa Autriche Autriche yewe mu ikipe ngo barishe bakora inama ngo baravuga ngo reka ngo dutore ngo Messi yatora Benzema ejo ni Benzema rimwe yaje gutanga raporo mu mategeko no gusaba imbabazi baramubwira ati wowe ugira ubwenge none se kuri kapiteni wa Autriche bituma ari iki uduhagarariye ute kuki udashaka kumva ibyo mwavuganye ngo ugende ubihindure utore umukinnyi mukina twebwe twimika abami Real Madrid ni kwibaho make sure ko ku bihembo nk'ibyo by'amabalondo dukora lobbying tugatoresha tugakora ishoboka byose umukinnyi wacu akayitwara uyu mwaka basunitse Vini wagize umwaka mwiza ariko ikintu Vini yarushije Bellingham nemera ku magara rendezvous niyo yakoraga mu Madrid nani mwarayibonye kuri izi match nkuru ewan yakuye yo Real Madrid pe kuri za Bayern kuri za City na yari umukinnyi udasanzwe ariko Vinicius wakwibaza ngo ko yari yagize ibibazo by'irondaruhu wumva atishimiwe n'abespanyolo Real Madrid yabigenje ite Perez yaramuhamagaye muri ofisi yamwe ati ikibazo cy'irondaruhu ugenda ugiceceke umaze gukora ama interview menshi urira utaka ngo abantu barakwanga sinzongere kubona urira sinzongere kubona uvuga kuri ibyo bintu bireke ati yigira intambara yanjye yindekeye ikipe yakurikiye kumuvuga ku bintu by'irondaruhu ni abafana b'ikipe ya Valence bahise babahana gukina umukino nta bafana bafite match ikurikiyeho de Don Perez ni ko akora agukemurira ikibazo ahanisha ikipe yindi Perez ni umugabo ugera ku rwego rwo kumanipira abasifuzi ku buryo abasifuzi bazi Bernabeu kuri match za Madrid abajyana ngo gusangira akaba ati muze munyura hano muri ofisi murye mumwe ngo akaba ama gift y'udushakoshe dututwara Real Madrid nka twa tuntu batwaramo telefone batwaramo utuntu tworoheje nyine twa dukapu twa sportif batwara gutya mu kiganza ngo ahora abwira abakinnyi be ngo ntuzigere iyo ni principe yo muri Madrid Vinicius niwe utarayumva niwe ngiriho ariko arambwira ngo ntuzigere utongana n'umusifuzi Real ngo ntabwo ari kwibaho ibintu ngo byo kwiruka ku musifuzi kumwuzura baba ngo iyo wiruka ku basifuzi ngo ukereye urwango kuri bo iyo baretse bagasifura bumva yuko wowe nta kibazo ugera ku isifure ngo barakurengera Real nigiye gukasa abasifuzi ibijyana kuri Real Madrid TV ikabakasiriza mu biganiro bya siporo kuri Real Madrid TV ikavuga ukuntu abasifuye nabi n'ikintu iki ako bakinnyi babo ntabwo bajya baba mu muco Vini kandida kuri Ballon d'Or umukinnyi wagize umwaka mwiza ariko ubona ko nubwo ari mwiza hari udupolitike two muri Madrid akeneye kwa Justinga kugira ngo turebe ko azanahuza na Mbappe Mbappe niwe nshoreje Kylian Mbappe it's
a deal done nkuko Fabrizio Romano bivuga it's a he we go. Period. Story yarangiye. Mbappe muri Real Madrid kubera impamvu enye. Impamvu ya mbere. Perez yabwiye Mbappe ngo waratugambaniye wakabaye waraje mu myaka ibiri ishize. Uhitamo kunywa muri Paris Saint-Germain. Amafaranga twari kugura kuko wari ukiri muto. Uyu munsi wa none imyaka yawe yongeye aragabanuka aya komisiyo twari kuguha cya signing fee n'umushahara uragabanuka. Nuko yabonaga ko Mbappe akeneye Madrid cyane ngo imufashe kuko Paris Saint-Germain ntimufasha. Antemera club. Icyo ni cya mbere. Icyo Mbappe aracyemera. Icya kabiri. Mbappe ngo yagombaga gukina Jeux Olympiques. Mbappe yagomba kuva muri Rio agakina Olympic Games kuko zizabera mu gihugu cy'Ubufaransa. Hari ukuntu bafata ama Jeux Olympiques abakinnyi batatu barangije imyaka 23 bagakinana n'abo bakinnyi bari munsi y'imyaka 23. Mbappe ari kuzaza muri abo bayirengeje agafasha Ubufaransa. Bamubwiye ngo oya. Perez yaje kwirebera Perezida w'Ubufaransa Macron. Aramubwira ngo ni gute umukinnyi yaba ashoje saison muri Paris Saint-Germain agahita akina. Ero mukavuga ngo agiye no gukina Olympic Games ati azafasha n'undi buryo ariko ntazakina. Kuza kwirebera Perezida ngo biganire n'uko igihugu kizakina Jeux Olympiques politiki babishyiramo imbaraga. Niyo mpamvu baningingaga Mbappe ngo nareke kuva mu Bufaransa batarakina Jeux Olympiques kugira ngo azabafashe mu gutwara umubiri wa Jeux Olympiques azanamenyekanishe nyir'igihugu ibintu bikomeze bigende neza. Niyo mpamvu cyagiye Perezida Macron bagiye kwivuganira kugira ngo amukomveke. Ubu Perezida none uri kujya kwiganirirana na Macron kubera iki baganira kucyataganira abana seri hafi na Macron kuri hari bazakenera na nuzana ko Olympic Games yangwa atazazikina. Impamvu aganira na Perezida ni kumukina amaze kuba Real Madrid akanyereme ko kagabanuka amafaranga amaga Perezida bazo yari afite mu gihugu yaba ngo nadakina ngo imikino ngo bazamufata nabi yagiye kugikemura. Ingingo ya gatatu, umuntu witwa Kylian Mbappe yanze kongera amasezerano na Paris Saint-Germain kandi yamaze no kubasezera bose bivuga ngo next destination yashobora kwitekereza ni ikipe y'indoto ze ni Real Madrid. Icyo nacyo cyakubwira ko ari deal done ukurikije nyine uburyo atongeye muri Paris Saint-Germain kandi arashoje bivuga ngo yamaze no kubasezera bose agomba afite aho yasezeye afite aho ari kujya ubwo avuga ko ari Madrid. Ingingo ya kane, abakinnyi ba Madrid ubwabo barabyivugira. Tchouameni baramuhajije bati ese kuvuye muri equipe nationale mu gihe gishize ati kandi inshuti ya Mbappe cyane ati tubwire Mbappe azaza muri Madrid cyangwa ntabwo azaza. Aravuga ati byose nabitangaho amakuru ariko Kylian Mbappe umunsi yasezeye muri Paris Saint-Germain yahise amushyiraho akamoji ka welcome ka ngwino. Barabizi batangiye ngo kubiganira ko Kylian azaba hari ngo bari no mu bintu byatumye Perez avuga ati sinshaka guhita mpindura umutoza nkazana umutoza w'umwana ashaka kuza ntarebe no mu star uko bikwiye ati ahubwo ndagumana uyu mugabo witwa Ancelotti kugira ngo akomeze ahuze bano bana akomeze abe ikipe bareke gutatana mwakina ibyo ndakina ibyo uzanye umutoza muto mushya kumanajinga igo zabari abana urese yirebaho urese ushaka balondo biragoye ariko umusaza nka Ancelotti yabishobora. Vini ni umukinnyi wa Real Madrid. Indi ngingo ya gatanu ugiye gusorezaho ibigaragaza ni uko Real Madrid ubwayo imaze igihe ibona ba rutahizamu abakinnyi beza bagezweho ikabareka bakagurwa n'izindi bahareke ikabareka kabati ntaribi dutegereze ikica ukabona kuri poste ya rutahizamu umuntu witwa Benzema agenda ntibigeze bashaka kuza n'undi bahise bizanira Joseru umusimbura kuko bari bazi icyo bokeje bari bazi ko ari ikibazo cy'igihe Mbappe azaza agakina icyenda akava ku ruhande agakina icyenda nuko binagenze. Mbappe muri Real Madrid ibyo ari kubona muri Paris Saint-Germain mu buryo bw'amafaranga nabyo bamuhaye ariko icyo cyubahiro iryo zina n'ibigwi bimwemereye bitumye yemera gusinyira Real Madrid. Ndakubaza ikibazo kimwe
mu byo wumvise ijambo ryo dutahana ko Real Madrid igira siroga ivuga ngo Real Madrid will always find a way. Real Madrid ngo igihe cyose uko byameze kose ngo ni ikipe ishakira inzira. Mu by'ukuri niba bagendera kuri iyo myumvire bakavuga ati dufite umurage wo kurinda. Umurage wo kurinda arane yabazansetsa ambwira ngo ni nkako umuntu baza kumusengera inzu cyangwa kumugambura reka tukugereke tuyigure. Bakavuga ati sinagurisha inzu y'umuryango. Amafaranga ufite uriya afite ariko ibintu ndi kurinda ni ibya famiye sinabigurisha. Iyakire itahire. Inzu siyigurisha ni iy'umuryango. Ni umurage ntabwo nayirekura. Real Madrid ikibazo cyane kiragira kiti ugendeye ku murage ifite ibigwi ifite politike nziza ya Perez yo kugura abakinnyi twavuze ubuhanganye bwa Perez twavuze Carlo Ancelotti umutoza ukomeye twamuvuze abakinnyi barimo Toni Kroos yari ifite beza Vinicius ashobora kuza kuri Ballon d'Or Kylian Mbappe bagiye gusinyisha mbaze ikibazo kimwe ko ubusatirizi bwayo bugiye kugira icyo bita tridente. Tridente ngo ni kuriya urabona cyamajabo cyakinuza gikora muri jardin gifite ibyinyo bitatu kiriya bahingisha bari gukuramo twatsi muri jardin kimeze gutya gifite ibyinyo bitatu babyita nyine trio trio umuntu none mu kispanyol akaba mu ijambo tridente trio trio kuvuga ibintu bitatu dante nyine dan amen tridente ngo bazajya gucukuramo ngo ni Bellingham Mbappe na Vini baravuga ngo ni VMB Vinicius Mbappe Bellingham VMB wajya ngo ni izina ry'imodoka iyo VMB ngo izaba imeze icyaha cy'amajabo ariko uku ni kubigira niko bizagenda Vini na Mbappe ngo bazajya bakina imbere ari babiri bateganye hanyuma Jude Bellingham akine mu bitugu byabo bibe bimeze nka kuriya cyamajago cyo akimeze uyu nguyu ni Vini nako ni Bellingham arasunikira Vini na Mbappe ikipe izayihagarika iyo kipe ni iyi ashaka ko Rodrigo azaba ari bench ngo hanyuma hagati ngo bakagukekaguriramo Kamavinga Chouameni na Valverde wahawe ni 18 anshaka byose abadefanseri bane nk'ibisanzwe Carvajal iburyo, Mendy imoso, Rudiga, afatanyije na Alaba, nizamu hari kuruta. Mbwira, ukurikije uko umva Real Madrid, uyu mwaka, utaha, hari ikipe ubona ikwibaka ku buryo azayichallenginga ikayitwara igikombe, cyangwa twongere twiyakire, ni umurage, ni ibintu byayo. Ko ifite 15, iyikurikira isi Milan ifite 7, iyikubye kabiri karenga, tuvuge ngo Real Madrid, ni ikipe yamaze kuba ubukombe n'umwaka utaha kisubiza kajya 16 akumva ukuntu biteye isoni ese Milan ifite 7 iya kabiri Liverpool ifite 6 Liverpool iganya 6 na Bayern zose 6 naho ngo iya mbere n'iya kabiri imwe ifite 16 kongeraho na Dortmund yakenaga na Madrid nijoro uzitekereje Real zirusha ibikombe ese Milan ya 7 Bayern ya 6 bika 15 ukongeraho kimwe cya Dortmund simbazije ese Milan 7 Bayern 6 bika 13 kongeraho kimwe cya Dortmund bika 12 icyo twakenda 7 Real Madrid ifite 15 zo zifite 16 bivuga ngo nta kintu na kimwe Real Madrid idafite iyo bazi ko Real ifite abakinnyi bafite Champions League 6 mu myaka itarenze 10 hagati ya 2014 na 2024 imyaka 10 gusa Champions League 6 bano banacho ba Modric nuko bimeze mu gihe Barcelona imaze imyaka 124 ifite Champions League 5 icyo bita Toto Dominez this is Real Madrid mungira niba ekipe bonus ayihagarika cyangwa twiyakire izongera ikibuze inkoni y'icyuma ndabakunda cyane Imana ibamere umugisha muri abantu beza see you bye bye tuzongera nzajya mbaha amavideo meza aryoshye muri ero ibihe byiza.